umusozi wose waratigise n'abafilisitiya barabimenya ngo barabazanye ngo niki kibaye mu rugero rw'abaheburayo ngo havamo umuvuzi umwe w'amacumu ngo yarirukanga Gishiru ngo ageze Gishiru ngo asanga Eli bashize nta n'umwe usigaye. Bibiliya tuvuga ngo Eli yarashaje ariko n'umugabo we yapfuye ngo ahita apfukama ibise biramufata ngo arabyara. Abantu bakubwira abantu ko bagiye muri Amerika, abandi nibyo kujya muri Amerika ni byiza no kubaho neza ni byiza, ariko kuba inyuma kwacu kudasenga kwacu mani maze imisi mbwira uzira cyabikora yamana azo yabapfuye no munsi bazambarega ntugire ubwoba rero ngo ubyimana yavuze birakurinze bitiraso n'akibesha yeri yubaka amarembo yeri ko yapfushije umwana we ahubwo mu Rwanda n'abantu bari kwisezerana arusha harimo kwambara ubusa harimo gutukwa harimo ko ndengera nkura ahantu Imana yamanuka irirwa tiritanga marayika wayo aze imbere yanjye arambwira ngo kubw'iryo jambo uvuze Imana iri hafanga yambwiye ngo mbwira nabonye intare y'umuryango wa Yuda hagaze mu kirere hano mbabwire ko imitima yacirahavye ikeneye kururutswa n'ukawera. Twongeye kubasuhuza inshuti zacu tubana kuri Beruro TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Twongeye kugaruka rero kuri kamera zacu, kandi ntabwo tugarutse twenyine, tugarukanye n'umutumirwa wacu umukozi w'Imana. Abanza bibwire, ni karibu. Turabashimire Imana bamugisha. Amazina yanjye ni Twahamana Samson, ni umukozi w'Imana, nkunda gusenga. Imana iduhana umugisha kandi nkunda n'abantu basenga. Uyu munsi rero nifuje kubana namwe kuri Beruro TV kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Umugabo ndubatse, mfite umudamu umwe n'abana 7, ndi umunyamasengesho. Imana iduhana umugisha. Ni karibu rero, reka dutangire dusenga tujye imbere y'Imana kugira ngo ugire icyo ugezaho ku bantu Imana icyo bahishiye. Dusenge. Mwami Imana, mu izina rya Yesu turagushimye, wabanye natwe iminsi yose yatambutse, n'umusubanye natwe. Turagushimiye kutwemereye kugira ngo twongere kugaruka kuri izi kamera kugira ngo Uwiteka Nyiringabo tubashe kuganira n'ubwoko bwawe. Nuko rero ngo uyu mukozi wawe agiye kukubera mikoro, nukuri emera umukoreshe kugira ngo wibwirire ubwoko bwawe ibyo ushaka kubibwira amasaha nk'aya ngaya cyangwa ibihe nk'ibi ngibihe bya nyuma. Ni umukozi wawe ajya abana nawe, yaje kuza gusenga, yafashe ibihe byo gusenga, yafashe ibihe byo kukwegera, hari ibyo umubwira. Nuko Umwami Imana, bimwe mu byo umubwira n'ibyo wamubwiye n'ibyo umubwira aka kanya, reka abisangiza abantu bawe bamenye aho igihe kigeze, kugira ngo ejo hatagira n'umutungurwa agasanga asigaye muri iyi si, agasanga asigaye mu isi y'umwijima, aho abantu bazayikinya bakaboroga, nawe akisanga muri uwo mugabane. Nuko rero reka Mwami Imana avuze abantu bumva iby'umwuka abwira amatorero, Uwiteka Nyiringabo muhindure mikoro wivugire. Nuko turakwinginze rero ngo yaba none aha ngaha bari gukurikirana ikiganiro, yaba n'abazagikurikirana mu myaka yindi izaza, reka Uwiteka Nyiringabo kibabere umugisha, kibabere Mwami Imana itabaza ribamurikira kugira ngo bamenye aho bava n'aho bajya, kugira ngo hatagira n'umusitara akabivamo. Urakoze rero, nubane natwe tugirire neza, kandi umufashe icyubahiro n'ubutware no gufunga ukwezi kw'ibyawe, mu izina rya Yesu twizeye, amen. Ni karibu. Imana ibaha umugisha. Twahamana Samson, ni umugabo ukuze, mfite imyaka gera ku 54, nkunda gusenga. Jambo mfite nshaka tuganira ni jambo, ariko akira aho ngaho reka tubasabe inshuti zacu baba dukurikiranye aka kanya, umunyamasengesho umuteze amatwi agiye gusobanurira iby'Imana igivugana nawe n'iki Imana itwifuzaho muri iyi minsi. Reka tugusabe kugira ngo dutere inkunga ikomeye, ukore share na like, kuko ibi byose bitwereka ko ubana natwe, kugira ngo kandi ikiganiro nukora sub, ikiganiro cyo zadushyiraho kizakikugeraho. Ugikora sub, kora hasi, fungure n'inzogera,
nurangiza udukorera iki tugiye tubona ko uri kumwe natwe. Ni karibu umukozi w'Imana. Imana iguha umugisha. Iminsi ya none ni iminsi igoye kandi ni iminsi iruhije abagenzi. Ni iminsi Pawulo yandikiye Timoteyo aravuga ngo muri iyo minsi abantu bazabikunda ndetse bakunda n'impiya, ngo bazaba bagaragaza ishusho kwera bahakana n'imbaraga z'Imana. Ariko nje nk'umukozi w'Imana uyu munsi nje mvuga ngo iby'Imana yavuze no kubisohoreza bisohoza. Iryo jambo Uwiteka yashyize ku mutima wanjye. Tugiye gusoma igitabo cy'Abaroma ibice byaho 4 umurongo wa 17. Turasoma igitabo cy'Abaroma ibice byaho 4 umurongo wa 17 tugeze kuri 20. Haravuga ngo nk'uko byanditswe ngo mugize sekuruza w'amahanga menshi imbere y'iyo wizeye, ariyo Mana izura abapfuye ikita ibitariho nk'aho biriho ari ibiriho. Aburahamu uwo yizeraga yiringiye ibitakwiringirwa ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, nk'uko byavuzwe ngo urubyaro rwawe niko ruzangana. Imana duhana umugisha. Turasoma n'igitabo cya Samweli ibice 4. Samweli ibice 4 turasoma umurongo wa 1. Titire y'amagambo y'iravuga ngo abafisi y'abanyaga isanduku y'Uwiteka mu ntambara. Ngo bukeye Abisirayeli batera Abafilisitiya bagandika ahateganye na Afeka. Abafilisitiya nabo bagandika kuri Afeka. Abafilisitiya bateza urugamba kurwanya Abisirayeli. Bagisakirana Abisirayeli baneshwa n'Abafilisitiya. Muri iyo ntambara bica abagabo nk'ibihumbi 4 mu rugamba. Nuko ingabo zigeze mu rugerero, abakuru ba Isirayeli barabazanya bati, niki gitumye Uwiteka atureka mureke tukaneshwa uyu munsi imbere y'Abafilisitiya? Nimuze tujye kwenda isanduku y'isezerano ry'Uwiteka tuyikure i Shilo tuyizane aha, kugira ngo nigera muri twe idukize amaboko y'ababisha bacu. Amen. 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 Reka ngo dusomere hamwe tuze kwihuta. Imana tugire neza. Sezerano iyo ngiye mvuga ku masezerano 2. Hari iby'Imana yasezeranyije abantu byiza, hari n'iby'Imana yasezeranyije abantu bibi. Ibyo byose rero ku mugambi w'Imana ibyivuze byose bigira gute birasohora. Munsi umwe Eli yari Shilo ari umutambyi, aza kuva mu byizerwa n'Abisirayeli. Imana ibwira Samweli ko igiye kuzakora ikintu gikomeye cyane muri Isirayeli, abantu bazabyumva bose n'amatwi azabyumva akacurinjirira. Uwo Eli yari ku ntebe ari Shilo. Ariko Imana ibwira Samweli ngo genda ubwire Eli, kuko Abisirayeli bavuye mu mateka n'amategeko yanjye, ngiye kuzabateza ibintu bikomeye. Aho ngaho Imana dufashe cyane. Abisirayeli babaho ngaho bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Eli yemerera abana be gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka imbere y'ibonaniro ry'Uwiteka, bagakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka se n'abahane. Ariko igihe kimwe Imana nibwo yabwiye Eli, yatumye Samweli abwira Eli ngo izakora ikintu gikomeye cyane muri Isirayeli, amatwi yose azabyumva azacura imbere. Imana tugire neza. Baba mu mahema y'Imana bakora umurimo w'Imana w'ubutambyi,
Imana ibagirire neza. Amen. Kiri igihe gikomeye n'igihe kigoye, n'igihe abantu barangaye, n'igihe abantu bari gukora ibyabo, n'igihe abantu ibintu by'Imana babirata, n'igihe abantu ibintu by'Imana barimo babikiniramo. Musa umwe rero w'Abisirayeli baricaye barebye igihugu cyabo cya Isirayeli, barebye ingabano zabo basanga bararengerewe, baravuga ati tugomba kurwana tukagura igihugu cyacu. Ubajya inama baravuga ati reka tugiye gutera Abafilisitiya tubarwanye tubigizeyo. Baratera, Bibiliya tubwiye ngo bagiye kuri Efeka bagandika aho ngaho n'Abafilisitiya nabo baraza, ariko mu by'ukuri Imana yari yabavuyeho. Urugamba barwanye ntago bigeze bagisha inama Imana, urugamba bari bagiye kurwana ntago bigeze babaza Imana, ahubwo rwari urugamba rwabo. Imana yabihora baragenda baratera bararwana, ariko ngo bageze ku rugamba baraneshwa. Bamaze kuneshwa rero bigeze hagati baza kwibuka ko Imana ya Isirayeli iriho, baza kwibaza ko Imana ya Isirayeli yajyaga Imana nabi ikabarwanirira, ngo barabazanye ngo niki gitumye tuneshwa ko kera Rwanda tugatsinda. Baramo reka tujye Ishiru tuzane isanduku y'Uwiteka n'ibigaba Imana ahari yagera kuri urugamba ikaturwanirira. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Amen. Imana rero baragenda bazana isanduku y'Uwiteka. Mwibuke ko yasanduku y'Uwiteka yari iriho abahungu babiri ba Eli, Hofuni na Finehasi. Abo ngabo nabo bari bayiriho, barezana igeze ku rugerero. Bibiliya yatubwira ngo ikimara kuhagera umusozi wose waratirise, n'Abafilisitiya barabimenya, ngo barabazanye ngo niki kibaye mu rugerero rw'Abaheburayo. Ngo abandi barabwira ngo niyo yasanduku y'Uwiteka n'ingabo Imana ihingutse muri rwa rugerero rw'Abaheburayo. Barabazanye ngo none tubigenze gute? Ko twibutse ko yasanduku y'Uwiteka aho yagiye nyura yakamije n'inyanja mo kabiri, Abisirayeli bakambuka, Abanyegiputa bakagwa muri iyo nyanja, ko tuzi ko igeze mu mahanga yakure yarwanye n'abami kabamaraho, twebwe tuzakizwa n'iki? Bavuga ngo ariko mwikomeze urwane ikigabo tutazabiberetwa y'Abaheburayo. Amina. Amen. Ngo bararwana, ariko kuko Uwiteka Imana yari yabavuyeho baraneshwa. Sanduku y'Uwiteka barayinyaga. Abahungu ba Finehasi, Hofuni na Finehasi barabica. Isanduku bayijyana mu bunyage. Bibiliya irambwira ngo muri urwo rugamba kubera abantu benshi baguyemo, ngo habaye intambara nyinshi, ngo havamo umuvuzi umwe w'amacumu, ngo yarirukanga Ishiru, ngo ageze Ishiru ngo asanga Eli, ngo yari yicaye ku ntebe, ko Eli yari yaramaze guhuma, ntabwo yari akireba. Abatambyi benshi barahumye, bicaye ku ntebe z'ubutambyi ariko bamaze guhuma, amaso yabo ntabwo akireba, ntabwo bagishaka gutabura abantu babo. Imana tugirire neza. Yarabirebaga akabyihorera, akanga no kubabwira. Ariko umuvuzi w'amacumu ageze mu muryango w'umudugudu, ngo abantu bose barasakuza bavuza induru. Eli yumvisha urusaku n'induru, arabaza ngo niki kibaye? Aravuga ati ni njyewe ndokotse mu rugerero rw'Abafilisitiya, Abisirayeli bapfuye bashize, nta n'umwe usigaye. Bibiliya yatubwiye ngo Eli yarashaje, ngo ahita kuba ijosi arapfa. Nuko abantu Uwiteka ibyo yavuze byiza ntibizaba, ariko n'ibibi bizaba. Ko kujya tubwira abantu ko hari ibyiza gusa, hari n'ibibi. Kuko abantu banga kumvira Uwiteka bazapfa bose bashire bo kwibuka. Imana tugire neza, Imana dutabare, Imana turwane kugira ngo tugandukire amateka n'amategeko y'Uwiteka. Era amaze gukuba ijosi, amaze gupfa, muka Finehasi we ngo yari atwitinda nkuru. Atwitinda ngo yumvishe ko isanduku y'Uwiteka yanyazwe, yumvishwe ko n'umugabo yapfuye, ngo ahita apfukama ibise biramufata, ngo arabyara. Iyi minsi ni iminsi tugoye, ni iminsi igoye abakozi b'Imana, ni iminsi igoye abaririmbyi, ni iminsi igoye abashumba, ariko twari dukwiye guhagarara, tugahagarara mu cyuho. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira muri Zaburi ya 90 umurongo wa 12, irambwira ngo twigishe kubara iminsi yacu neza kugira ngo turusheho gutunga imitima y'ubwenge. Imana tugire neza, idutabare. Wibuke guhamagarwa kwawe, wibuke aho Imana yagukuye, wibuke ibyo wabwiwe n'Imana,
nurangiza ushishikane uhagare ku masezerano yawe, kuko byanze bikunze ibyo Imana yavuze no kubikora izabisohoza. Abo yavuze ko izahana izabahana, Imana ntibesha kandi ntigira satima. Byanze bikunze nitutihana Imana izaduhana, nkuko yarimbiye mu Sodoma na Gomora abantu bari banze kwihana. Imana tugirire neza, idutabare. Ibi ni ibihe bigoye, ni ibihe biruhije. Abantu bigisha kubitangaza, abantu bakubwira abantu ko bagiye muri Amerika, abandi nibyo kujya muri Amerika ni byiza, no kubaho neza ni byiza, ariko kuba muri Kristo ni byiza kurushaho. Kwijambo ryaramwe muba muri nje, amagambo yanjye akaba muri mwe, musabye mushaka muzabihabwa. Gusenga ntabwo tubishaka rero, turashaka gusengerwa, turashaka amavuta tukazaho yavuze. Imana tugire neza, Imana iturengere. Iyi ni iminsi igoye, ni iminsi iruhije, natwe ubwacu iraturuhije. Abasengaga rimwe ntibagisenga, wasanga gatanu ntagisenga, abantu bavuye ku Mana, ibintu by'Imana barabikinamo, ibintu by'Imana abantu barabibata, ibintu by'Imana abantu babihinduye business. Ariko mureke dusenge, twebwe Imana yahamagaye, mureke duhamagare, duhagarare ku munara. Erega habo kugera ngo ndahagarara ku munara wanje, ndindire ngo uhagaze ku we munara. So Uwiteka azagusanga ku we munara. Soma igitabo cya Nehemiya. Nehemiya ngo yumvishe inkuru z'iwabo, agira agahinda ko mu mutima, arababara, yiyiriza ubusa, yatura ibyaha bye n'ibya bene wabo kugira ngo Imana ibabarire Abisirayeli. Ariko agira umugisha ku Uwiteka. Imana tugire neza. Aha rero nagira ngo mbereke, mbabwire ko ibyo Imana yavuze bibi bizasohora, kandi bigasohora ku bantu babi baze kumvira Uwiteka. Ariko hari n'ibyo Imana yavuze byiza, Imana izasohoza, kuko Imana ntibesha, Imana ntirya indimi, Imana nticererwa, kandi Imana ntitinda. Ariko abantu benshi tubaye nk'abarambiwe, gutegereza biraturuhije, gusenga biratunaniye, turimo turacapanya. Imana yahamagara Aburahamu. Somye igitabo cy'Itangiriro 12, iramubwira ngo Aburahamu nshuti yanjye, va muri Uri y'Abakaludaya ujya mu gihugu nzakwereka, nzaguha umugisha, uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma. Aburahamu yumvira Imana, arahaguruka, hagurukana n'umugore we Sara, baragenda. Bahuye n'intambara, bahuye n'ibibazo, bahuye n'agahinda mu mutima. Si ukuvuga ko Aburahamu yagendaga ari marayika, uko icyambere yafite igishakwe cy'uko atigeze abyara. Ariko kuba atarabyaye Aburahamu ntabwo byamuvanye mu mwuka ngo ave ku Mana. Nawe kuba Imana yakubwiye ko ariko izakora, wiyihutisha, tegereza wihangana. Aburahamu amara imyaka 90 atarabyara. Wowe nta myaka 30 uramara kugira ngo utangire kurambirwa iby'amasezerano Uwiteka yavuganye nawe. Rindira wihangane, kuko ibyo Imana yavuze no kubisohoza izabisohoza. Imana ntabwo ibesha, Imana nticererwa, Imana ntiva ku gisi. Amina. Amen. Imana irashaka ko dusubira mu murongo tugasenga, tugasubira ku gicaniro, tukongera tukajya ku karago, tugasenga Imana. Imana nayo ikaza ikavugana natwe, ikatubwira ibyo Umwuka abwira amatorero. Niko yavuze. Yeremiya we yaravuze muri 33:3, avuga ngo ntabaza ndagutabara, mwereke ibiruhije bikomeye utamenye. Igeze muri Yesaya 59, rero ngo gutwi kwayo ntabwo kugeze gupfa, nuko kwa ntabwo kwahise. Ahubwo twebwe ubwacu ibyo dukora nibyo bitandukanye n'ubushake bw'Imana. Gusubira inyuma kwacu, kudasenga kwacu. Mani maze imisi mbwira ngo abantu ibintu byo barimo barabikiniramo, ntago bagikora ibintu by'Imana, ahubwo ibintu by'Imana byabaye akazanyo. Amarwa rwose sinari impari, cyavuganye n'Imana ntiwari uhari, sinari impari. Abyabahanuzi baguhanuriye nibwo rwose byaratinze, ariko byanze bikunze. Nkuko Aburahamu yategereje yihanganye, nawe niko ugomba gutegereza wihanganye, kandi ntuve mu byizerwa. Musi umwe numvaga ibyiringiro byatakaye, numva ibyiringiro byashizemo,
numva agahinda n'umubabaro, ariko ndagenda mfata agahe ko gusenga, fashe ko gusenga, numva ijwi rihamye ngo mwana wanje, iryo jwi rero ni ijwi rihumuriza, ni ijwi rimara umubabaro, ni ijwi rihindura amateka. Imana itugire neza, yongere dutabare kugira ngo dushobore kurindira ibyasezeranyijwe. Kuko Aburahamu nawe Sarai iyo atana gucika intege, yacitse intege gato, abwira Aburahamu ngo ahari wafata uriya muja akazabyera ku bibero byanjye. Nuko abantu babikora, nuko umuntu asigaye abantu ahari Imana yavuze ko nzaba umushumba, reka nkore itoro ry'abantu babiri nanjye ntangiremo umushumba. Kuririmba birakunaniye, urashaka kuba umushumba. Kubwiriza ubutumwa nanjye urarokoka, urashaka kubwiriza abandi. Kandi ijambo rirambwira ngo ntago umugombozi yagombora utazi kwigombora yagombora abandi. Mureke tusubire ku rufatiro, kandi urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho, rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Imana itugire neza, Imana idutabare. Ibyo Imana yavuze rero uyu munsi no kubikora izagera gute? Izabikora. Yabwiye Aburahamu, iramanga Aburahamu uzabasekuruza w'amahanga, yarabikoze rwose, ko n'Imana itabeshya. Imana nawe yakubwiye, tegereza wihanganye, wicika intege, wiva mu murongo, kuko Imana uko yari kera na n'uyu munsi niko ikimeze, ntabwo yigeze ihinduka. Ijambo ry'Imana ryaje muri Yeremiya 11:11-12. Ijambo ry'Imana ryaje kuri Yeremiya, ribaza Yeremiya uruzi iki? Yeremiya ngo nduzi ngo ni umurinzi. Ryongera mubaza ngo witegereje neza urareba, ariko ngo narebye. Witeka ngo uko niko ndi ijambo ryanje kandi nkarikomeza. Umuntu wese Imana yavuganye nawe, ibyo yavuganye nawe izabisohoza hatabuzeho na kimwe, kuko ni Imana itabeshya kandi itaryarya. Imana yacu ntabwo ibeshya, Imana yacu ntabwo iryarya, Imana yacu ntirya ruswa kandi nticererwa. Imana itugire neza, amen, amen. Idutabare, itwigishe kubara iminsi yacu neza, kugira ngo turusheho gutunga imitima y'ubwenge. Ibibazo biravutse muri isi, abantu bamwe bemeye kurya ibisiyaga, abandi babaye indaya. Ariko wowe nyurwa na dukeya ufite, nyurwa n'utwo Imana iguha dukeya, unyurwe wambare neza. Ube nka Daniel mu gihugu cy'i Babuloni, ngo njyewe Daniel nubwo bimeze gutyo, njyewe ntabwo nzava ku murama, njyewe ntabwo nzagira ibyo kurya by'i Babuloni, ahubwo ajya ku dushimbo. Ngo njyewe ntabwo nziyandurisha ibyo bintu. Reka kwiyandurisha ibyo muri iyi minsi, reka kwiyandurisha iby'iki gihe, reka kwambara nabi, abantu bambara nabi, abantu bagenda nabi, abantu bakavuga nabi, abantu bagakora ibikorwa bibi, kandi ari abantu b'Imana. Imana rero irashaka ko twihana tugasubira ku gicaniro, Imana ikongera ikabana natwe, ikavugana natwe, ikatugira neza, igasohoza amasezerano. Kuko isezerano ry'Imana riratinda ntabwo rihera. Kuko ibyabwiye Sara na Aburahamu hashize imyaka myinshi 90, ariko irabikora. Imana yavuganye na Aburahamu mu myaka 70, ushira imyaka 20, umugore urwana n'umugore mu nzu ataratwita, kiba ari ikibazo. Ariko Sara na Aburahamu barihangana, barasenga Imana, bagenda mu mateka n'amategeko y'Uwiteka. Imana ibagira neza, ibaha umwana w'umuhungu. Niba yarasoje isezerano rya Sara na Aburahamu, isezerano ryawe rizananirana. Imana yacu ni inyembaraga, Imana yacu ni inyempuhwe, Imana yacu ni inyarukundo, kandi ijambo ryayo ryarambwiye ngo nkunda bankunda, abashakana umwete bazagira gute? Bazambona. Mureke dukunda Imana nayo izadukunda, mureke dushaka Imana nayo izagira gute? Nayo izatwegera. Imana itugire neza, ibane natwe. Imana yabwiye Aburahamu ko azaba sekuruza w'amahanga, bwarateye biraba, imugira sekuruza w'amahanga. None niba Aburahamu yaramaze imyaka 90 na Sara, wowe ukaba utaramara n'imyaka 15, Imana ivuganye nawe, ni iki gitumye urambikwa? Bihe biragoye muri minsi, bihe biragoye biraruhije, imbaraga z'umwijima zirakora, abarozi bari mu nzu y'Imana, abasambanyi bari mu nzu y'Imana, abajura bari mu nzu y'Imana, kandi ntibashaka kureka, ahubwo bashaka gukomeza kuri bati inzu y'Imana. Abandi babigize business.
ariko wowe uhamagaye n'Imana ucyumviza iryo jwi, komera. Niwe naje kuvugana nawe uyu munsi. Shika mukomere, uko ya Mana yakoraga bya bintu cyagiye n'uyu munsi iracyabikora. Ya Mana yazo abapfuye n'uyu munsi mbazambaraga zazo abapfuye ziracyari, ntago zirarambirwa. Komera ushikane. Uko muri minsi Mana imaze iminsi mbwira ngo igiye gutabara abantu bayo, ariko igiye gusoza amasezerano y'abantu bayo, uko nta deni Imana uzagenda nawe ufite. Masumere ndimo ndi gusenga ndi kumwe n'umudamu umwe yamaze imyaka 25 asenga, yari yarabyaye umwana umwe arekeraho kandi afite umugabo, amaze kumubyara abahungu amaze imyaka 25 ategereje umugabo. Musumere turi gusenga, Imana yazivugana nawe iramubwira ngo nguhaye umugabo kugira ngo utazagenda unyishuza. Kubera uburyo umudamu yagize imyaka 52 yumva ko bidashoboka. Ariko reka mbabwire ibyo Imana yavuze no kubisohora bizasohora, ariko gutinda kwabyo niko kurama kwawe. Mudamu ashize iminsi Imana imuha umugabo, imaze kumuha umugabo irongera agaragara mu maze mbese hari ikindi uri kunyishuza. Harabango nato irabango igeze bitahire, ariyeza aritahira tuye kumushingura yarapfuye. Ntugire ubwoba rero ngo uby'Imana yavuze birakurinze, bitarasohora ntabwo uzapfa, bitarasohora nta kintu na kimwe kizagira icyo gutwara, kuko uracyari mu isezerano, uracyari mu nzira yo kugenda. Imana ntabwo irakuvaho. Haleluya. Mana yabwiye Simiyoni iravuga ngo ntabwo uzapfa utabonye umukiza. Musi umwe ngo bajyana Yesu mu nzu y'Imana, Simiyoni amaze kumuterura aravuga ngo mwami isezerera umugaragu wawe nitahire. Isezerano rirasohora. Ndagira ngo mbwire ngibyo Imana yavuze uyu munsi nibyo naje mvuga, no kubisohora no kubisoza izabisohoza. Ibyo Imana yavuze wirambirwa, wicikirage, wibivamo, ahubwo injira gukarago. Senga Imana, uyegere, uyibaze inzira, Imana izagusobanurira. Imana yacu irashaka ko dusubira ku karago nka mbere. Imana yacu irashaka ko twajya gusenga. Imana yacu irashaka ko twajya kubaha ndetse no kuyubahisha. Imana yacu irashaka gukoresha imirimo n'ibitangaza uko yavuganye nawe, ariko irabona muri aka kanya utangiye kunanirwa. Niyo mpamvu muri aya masaha mareka witeka amaze kuzakurengera, mareka z'Imana zije kugushigikira, Uwiteka azagufata ukuboko kugira ngo akugeze mu isezerano. Imana itugirire neza, edutabare. Ibyo Imana yavuze ntabwo byinshi. Yadusomye igitabo cya Yesu 6:26, hari ibyo Imana yabwiye Yesu kuri Yeriko. Amaze kubaka, amaze gusenya Yeriko, arayivuma, aravuga umuntu uzuma ku muryango azapfusha ifu, uzasakara amadirishya azapfusha ubuheta. Byarabaye. Bivuye ngo Imana ntabwo ibeshya. Yeri yubaka amarembo Yeriko yapfushije umwana we, amaze gusa agiye gushira amadirishya apfusha ubuheta. Bivuye ngo ibyo Imana yavuze byose bizasohora. Ndagira ngo nongere mbabwire ngo mukomere kandi mushikame, murwane kigabo, nimumene b'Abafilisitiya, ahubwo murwane nk'abantu bari kwisezerano. Murwane nk'abantu bari kwisezerano. Kuko Imana yiteguye kutugirira neza. Imana yiteguye kuturengera. Imana yiteguye kutwambika abambaye ubusa. Ni Imana itanga ibyo kurya, ni Imana itanga amafaranga, ni Imana itanga abana aho babuze, ni Imana itanga amafaranga, ni Imana itanga akazi abatagira akazi, ni Imana itanga ibyo kurya n'ibyo kunywa abantu bakongera akabyibuha. Ni Imana y'inyemuwe. Imana yacu ni inyemuwe, ntabwo ari Imana ikora ibikorwa bibi. Niyo mpamvu mbabwira ngo uyu munsi muyikomezeho. Imana itugirire neza, kandi Imana idutabare, kandi Imana yongere idukomeze. Kuko bamwe twari ducitse intege, abandi twumvaga tubivuyemo, abandi rwose twumvaga tubirambiwe, ariko uyu munsi ongeremo imbaraga. Munsi umwe Yesu Imana
ahamagara Abisirayeli. Yasuye ibice 24 ahamagara Abisirayeli ngo amaze kubahamagara ngo arabajyana arabicaza mu kibaya cy'Imowabu. Amaze kubicaza mu kibaya cy'Imowabu ngo abibutsa iby'Imana yabakoreye. Nawe uyu munsi ushaka kwibuka iby'Imana yagukoreye, ushaka kwibuka aho Imana yagukijije, ushaka kwibuka uburwayi wari urwaye Imana ikakurengera, ushaka kwibuka cya gihe uraye ubusa Imana ikakugaburira, ushobora kwibuka cya gihe ufunze Imana ikakura muri mabuso. Ko hari imihigo wahize. Ese ya mihigo wahize uracyayihigura? Mana itugire neza, idutabare. Uyu munsi subira inyuma, wongere bitekerezeho, nanjye nitekerezeho, kwizengurutseho, turebe ko ahari tugihagaze ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, turebe ko ahari tugikomeye, amavu yacu ntasukuma, ese amaboko yacu ntatenebutse, ese twakomeza abandi natwe tudakomeye. Maze ngamaze kubishoza mu kibaya cy'Imowabu ngo arababwira, mwibuka uburyo Imana yadukuye mu gihugu cya Egiputa, murabyibuka neza. Abibutsa uburyo bambutse Yorodani, Abisirayeli bamaze kwambuka Abanyegiputa bayishiramo. Arabibara ati murabyibuka, barabatu turabyibutse. Arabibajyana abageze Mowabu, abereka abami bose barwanye nabo, bami baho. Nibuka uburyo bagiye babatsinda bose bakabavana mu nzira. Arabatu murabyibutse, arabatu turabyibutse. Aravuga ati noneho rero hari ikintu nabazanye hano nanjye kubibutsa ibyo bintu, ariko mwebwe ubwanyu nimuhitemo Imana muzakorera. Barabangu biragatsindwa ngo nta Imana tuzakorera. Warababwira ati njyewe ndarahije, njye n'inzu yanjye tuzahitamo gukora Uwiteka. Nanjye n'inzu yanjye nahisemo gukora Uwiteka. Ese wowe n'inzu yawe mwahise gukorera nde? Umuntu agiye gukora bosi warashishikara uhibe vuba, usambane kwa ibyo ushaka, ariko ijambo ryarambwiye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngorore buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana itugirire neza, idutabare, itwambike imbaraga kugira ngo dushobore guhagarara mu isezerano. Sezerano riragora, sezerano rirarusha, harimo kwambara ubusa, harimo gutukwa, harimo gukena, harimo ibintu byose by'agasuzuguro, ariko urihangana. Nasara bajya bahodora uwo mugore w'igishongore, dore ukuntu asa mwiza, amatungo n'ubusha baravuze n'abagaragu, ariko nta mwana agira, akihangana. Niko babwiraga Hana, nawe ibyo byose abicamo arihangana, ariko birangiye Imana imugirira neza. Uyu munsi nawe ushobora kubikurira, ariko ejo mu gitondo impundu zikavuga. Ndagira ngo nkwibutse ko ibyo Imana yavuganye nawe no kubisoza izabisohoza. Ndagira ngo nongere nkubwire usubiremo imbaraga, wongere usenge, wongere ujye imbere y'Imana, wongere ukore umurimo w'Imana. Ababwiriza butumwa mwongere gufata intwaro, abahanuzi mwongere muhanure, mudahanura amafaranga, abaririmbyi mwongere muririmbe, abadiyakoni musubire mu nzu y'Imana, mwongere mukore umurimo w'Imana, kuko aho izabasanga niho izabahembera. Imana dufashe cyane njyewe abana banje twahisemo gukorera Imana, umudamu wanje twahisemo gukorera Imana. Wowe n'urugo rwawe byagenze bite? Ese mwibuka gukorera Imana? Ese niba bitinze ibyo Imana yavuze nibura kwihangana kuracyari muri wowe? Mureke tuvuge ukuri, ibyera tuvuge ko byera, iby'umukara tuvuge ko ari iby'umukara. Tuvuge ijambo ry'Imana risesuye. Pawulo abwira Timoteyo mwana wanje, muri iyo minsi abantu bazabikunda. Murabibona ukuntu abantu bikunda, abantu bazabakunda impiya, amafaranga aratwishe. Abantu bo mu rugo rumwe bazagambanirana. Murabibona abantu barabana n'abavandimwe ntibagikundana, bazabagaragaza ishusho kwera, bahakana imbaraga z'Imana. Ibyo bavuga n'ibyo bakora biratandukanye. Ariko we Timoteyo niwe ndi kubwira uyu munsi, Timoteyo niwe ndi kubwira ngo abantu bameze gutyo batera umugongo, ugaruke kukageza, wemere ugeragezwe. Ariko mareka w'Iteka amanitse gutabara, amanitse kukurengera, amanitse kurwanirira, ko Imana igiye kugenda n'abagenda. Kandi hari abantu
bari iyo ngiyo mu ishyamba. Hari abantu bari bamaze igihe barasuzuguwe, hari abantu bari bamaze igihe barabaye intabwa, hari abajugunye aho ngaho, ariko Imana igiye kuza ikorane nabo, uko Imana igiye gukorana n'abakozi bayo. Imana igiye kubazamura, Imana igiye kubazamura, Imana igiye kubambika, Imana igiye kubarwanirira, kandi Imana igiye gusoza amasezerano yayo, kuko nta na kimwe yavuze mu kanwa kayo izarangiza itagisohoje. Niyo mpamvu rero umunsi nanjye gusubizamo imbaraga, ngo wongere usubiremo imbaraga, wongere ukomere, wongere usenge, wongere ujye imbere y'Imana, wongere ukora imirimo myiza yabera, yayindi izibukwa. Mere nka Tabita ngo yajyaga aboha utwenda tw'abantu akadushira imfubyi n'abapfakazi. Ntabwo iyo Tabita yamara kubaha kenda yakagendaga mu rusengero ngo atware buta, ahubwo yarakabikaga akagenda akakamuha mu ibanga, nta muntu n'umwe ukabonye. Ko gukora imirimo myiza imbere y'abantu kugira ngo abantu badushime, ahubwo dukora imirimo myiza imbere y'Imana kugira ngo Imana izatugororere. Imana itugire neza, idutabare, iturwanirire, kandi twongeremo imbaraga. Kuko ibi bihe ni ibihe by'intwarane, intwari zimaze kunanirwa. Ibi ni ibihe bigoye, birakuruhije nanjye biranduhije. Hari igihe ujya ahantu ugiye kuruhukira wagera ugavayo wahubutse. Ariko birakwiriye ko abantu tutamera nk'Abafeniyasi. Ntabwo bikwiriye ko tuba Abafeniyasi mu nzu y'Imana. Ntabwo bikwiriye ko duhagarara mu muryango tukabuza abantu binjira mu nzu y'Imana, natwe ubwacu ntitwinjire. Ntabwo bikwiriye ko twera imbuto zidakwiriye abihana. Yesu yaravuze ngo ntabwo ngo wafata itara ngo urishire ku musozi ngo nurangiza urutwikirize intonga. Arabanga ahubwo iyo umaze kurifata ugashyira kuri uwo musozi uraritwikurura, abantu bose bakareba urumuri. Niko isi yose ikeneye kubona ibikorwa byacu, kugira ngo abantu bahindukire kandi bahimbaza Imana, kugira ngo abantu bavuge ko hacyari 7,000 bitarapfukamira Bayali, kugira ngo abantu bamenye ko Imana ifite abakozi. Imbuto zawe zirakenewe aho uba, imbuto zawe zirakenewe aho usengera, imbuto zawe zirakenewe aho ukorera, imbuto zawe zirakenewe mu magambo yawe, imbuto zawe zirakenewe aho uryama no mu bana bawe ndetse n'umugore wawe. Ko biri hamwe umuntu udashobora kuyobora urugo rwe, ntabwo yayobora n'itorero. Imana rero tugire neza, dutabare, kugira ngo twigishe kubara iminsi yacu neza, kugira ngo turusheho gutunga imitima y'ubwenge. Imana tugire neza. Nari ni ku ijambo rivuga ngo ibyo Imana yavuze no kubikora izagira gute? Ntabwo Imana ibesha. Ntabwo Imana ibesha. Imana ntabwo ibesha, nanjye hari ibyo yambwiye irabikora. Musi umwe njyewe nakirijwe ahantu kure, hano umuntu ugeze ambwiriza. Ahubwo musi umwe nenda ahantu nk'ahantu Daniel yarari, mbonye bincanze, mbonye ko ndengera nkura ahantu. Imana yaramanuka irirwa atiritanga marayika wayo aza imbere yanjye arambwira ngo kubw'iryo jambo uvuze ndakurengeje. Nawe hari imihigo wahize ujya mu nzu y'Imana, hari ibyo yavuze, hari imihigo wahize. Ese iyo mihigo uracyayibuka? Ariko ijambo ryarameye guhiga umuhigo ntuhigure, birutwa no kutawuhiga. Ariko Imana iraje, ije guhemba, ije no guhana. Bakoze neza izabahemba, ariko bakoze nabi nabo bazasarura kubora. Nkuko bene Eli bahembwe, nkuko Eli nawe yahembwe, nkuko Abisirayeli bahuye n'ingorane muri icyo gihe cy'akagara makuba, bagaterwa n'Abafilisitiya bakabarwanya bakabagira nabi, n'abantu banze gukorera Imana. Nuko nguko Imana irahagurutse, igiye kuva mu buturo bwayo, ize kwishura abantu bayo. Imana iri hafi ahangaha yambwiye ngo mbwire abantu ngo ko Yesu ari bugufi, ko intare y'umuryango wa Yuda ari hafi. Ntibitinze kuza n'urupfu ntabwo rutinze, kandi imirimo myiza uzayikora ukiri muzima, ntabwo uzayikora wapfuye. Ntabwo abapfu bahimbaza Imana, abazima nibo bahimbaza Imana. Ntabwo abapfu bakora ibikorwa byiza, abantu bazima nibo bakora ibikorwa byiza. Bivuga ngo ibyo ukora uzabikora ukiri mu mubiri muzima. Tugiye gusenga. Nande mu mvuga ngo ibyo Imana yavuze no kubisohoza izagira gute? Zabisohoza. Wicika intege, birambirwa, komeza usenge.
twageze mu bihugu by'amahanga dufata imico y'abanyamahanga, twageze mu bihugu by'amahanga ndetse dutangira kwiga imico yabo, ariko ntabwo byari bikwiriye, kubera ko abakozi b'Imana Daniel ageze mu gihugu cy'i Babuloni we yaravuze ngo ntabwo nziyandurisha. Si ijuru yo kubonera rikakubona se muri cya gitabo uracyanditswe mu banyamirimo. Ese uyu munsi Imana ivuze wazamuka. Mana tugire neza idutabare. Nari mfite ijambo rivuga ngo ibyo Imana yavuze no kubikora abantu benshi bararambiwe, kandi ni ukuri nabonye intare y'umuryango wa Yuda hagaze mu kirere, hano mbabwire ko Yesu agiye kugaruka. Itangazo yambwiye nzayampa abantu bose ko Yesu agiye kugaruka. Niba nayibe vuba uroga narubwe uko Yesu agiye kuza. Ikindi cya kabiri, mukore nk'abashaka ijuru, mwokora nk'abacanshuro, muvuga ijambo ry'Imana ribarimo, mwokurivuga ku munwa, mwokumera nk'abafarisayo. Yesu yabwiye abafarisayo mwe ngo mushimishe iminwa gusa, ngo ariko imitima yanyu ikamba kure. Twebwe dusenga Imana iba mu mutima yacu, kuko imitima yacu ni urusengero rw'Uwiteka, niho hazatura niho hazaba. Abakozi b'Imana, abakozi b'Imana, abasinzira nimubyuke. Imana ashaka ko mukora mu gihe n'iki ngiki. Abaririmbyi muririmba bishaka. Ko nasomye amagambo menshi, soma y'ubuhanuzi, soma y'abavuga butumwa, nsanga impano zose zizarangirira hano ku isi, ariko impano y'uburirimbyi yo izahora ikora. Nijuru imbere y'Imana nta kindi tuzaramya tunahimbaze. Niyo mpamvu iyo mpano y'uburirimbyi niba irimo ihagararemo neza kandi ikora ikunze. Impano y'ubuvuga butumwa muvuge. Imana gire neza idutabare rwose bane natwe, kandi twigishe kubara imyaka yose umaze uririmba utaburirimbira ku mugayo, imyaka yose umaze uvuga ubutumwa utabuvugira ku mugayo. Ahubwo duhagarare neza, twambare imyambaro myiza y'abihani, turwane urugamba rwiza rwo kunesha. Imana izatugira neza. Tugiye gusenga. Nabashimiye bakozi b'Imana bo kuri Bero TV, Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze kwamamaza ubutumwa mu isi yose. Tugiye gusenga Imana. Amen. Nazanye ijambo rivuga ngo ibyo Imana yavuze no kubisohoza izagira gute? Ntabwo Imana yacu ibeshya, ntabwo Imana yacu irya ruswa, ntabwo Imana yacu imeze nk'abana b'abantu. Burya umwana w'umuntu aragusezeranya ntagusoze, ntasoze. Umwana w'umuntu ashaka kugutekereza ko hari icyo azagukorera bikanga, ariko Imana yo mu ijuru ibyo ivuze no kubisohoza irabisohoza. Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego, byiringiro by'abizera. Ijambo ryarambwiye ngo isi n'ijuru bishobora kuvaho, ariko ijambo yavuze nta n'inyuguti n'imwe izavaho. Niyo mpamvu uyu munsi nande kubwira abantu bawe ko ibyavuye nabo byanze bikunze bizasohora. Ko turabizi neza ko byabwiye Sara wabishoje, turabizi neza ko byabwiye bakozi bagiye bisoza. Niyo mpamvu bakozi b'Imana, bahanuzi, bashumba, nande kubabwira ngo mwongere mukomere, mwambara imbaraga, mwongera mwubaka mbere nka Nehemiya, ngo bubakaga bafite intwari ruhande rumwe urundi bakubaka. Nubwo bitoroshye, ariko mwami wanjye Yesu turagushimye kutanga imbaraga, turagushimye kugiye kubana n'abantu bawe, turagushimye guhamagara imbaraga, turagushimye kuwongera gutanga imbaraga mu bantu bawe. Urakoze mwami wanjye, mu izina ry'Yesu Kristo. Urimo uravugana nanjye ku byavuganye n'abantu bawe, uzabisoza. Urimo uravugana nanjye ko nta deni uzagenda ku bantu, kandi ku ijwi ryawe mwami, ijambo ryawe ryambye mwami, ukuboko kwawe ntikwaheze, n'ugutwi ntikwapfuye. Wabibwiye dukora ibyo bituma tugira gute tudasubizwa. Niyo mpamvu y'amasaha twese tumaze kumvira ijambo ko ibyavuze no kubikora uzabikora, tugarutse mu nzu yawe. Urakoze mwami wanjye ko tugiriye neza, ko dutabaye, kandi ndibona wambika abantu. Ndi kubona mwami wanjye wongeye kubasubizamo imbaraga, bari baravuye mu byiringiro mwami wanjye, urongeye ubafashe ukuboko. Mbona marayika w'Iteka amanuka kurengera abantu no kubatabara. Ndabona imbaraga z'Imana zongera kugaruka mu isi yose, kugira ngo abantu bose bari batakaje ibyiringiro bongere basubizwe imbaraga. Urakoze Yesu, urakoze nyagura ku Imana. Turagushimye ko abanye natwe, tubyambaje twizeye mu izina ry'Yesu Kristo Yesu. Amen. Shalom shalom.
ikiganiro nakagaruka, amahoro y'Imana n'abana inama. imitima yaciravye ikeneye kururutswa n'Umwuka Wera.